Mbega umuvuduko muri anniversaire, mbega umuvuduko we kuri WhatsApp, mbega umuvuduko we kuri link, mbega umuvuduko we, mbega umuvuduko muri salon, mbega umuvuduko ku ngohi tuzogosha, mbega umuvuduko kuri maquillage, mbega umuvuduko wo guconga inzara, mbega umuvuduko wo kuzomeka. Ntangaza ngo agiye muri bya birori, Nawomi yamubwiye ibintu bitatu. Yaramubwiye ngo icya mbere, nujya mu birori bya Bowazi, abagiye mu birori batavuye guhumba, ugende wihezuye. Kwihezura ngo kwari ugukaraba no kwisiga utuvuta no kwambara imyenda y'ikirori. Ubu dufite abantu bambara imyenda y'indaya bakaza mu rusengero. Ko mundeba, mugomba kumenya imyenda muzana mu birori bya Bowazi. Ntabwo umuntu aza hano usanga umuntu yakaraze ibisatsi. Ariko mureke mbabaze, mushobora kuba mutazi Imana mukorera iyo ariyo. Hana yaravuze ngo irica igakiza, ishyira ikuzimu. Uri kubona abantu bigira uko bishakiye ku gatuti, batazi doctrine ya discipline y'aha ngaha. Imana izereka abantu kabisa. Gute gute gute? Ndetse kujya ahantu mbona umukobwa ari kuririmba yambaye isheni ku kuguru, isheneti ku kaguru, bayambara ku kaguru, bashumba bakabibona kandi bakabyihorera. Bashumba, mugire ibintu murangiza mu nzu y'Imana. Igihe ni iki ngiki kugira ngo abantu bahure n'imigisha, ni uko akajagari kagabanuka mu nzu y'Imana. Muranyumva mwa basore mwe? Ntabwo nzi, ntabwo nzi, ubona narahindutse. Uko niyogosheshaga kera nk'ibicyango gusa, uko niyogoshesha ndi mubi, si ukuntu nari meze. Abantu bakiyandikaho ku maboko, aho se ni ibiki muri kwiya? Ni imirongo yo muri Bibiliya, nibura se nimwandikeho imirongo yo muri Bibiliya basi. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro, turasoma ibice 12, umurongo wa mbere tugere ku wa 3. Turaza gusoma muri Rusi igice cya mbere umurongo wa 16 n'igice cya 3 umurongo wa 18 muri Rusi. Turaza gusoreza mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka igice cya mbere umurongo wa 45. Dusome Itangiriro 12 umurongo wa mbere tugere kuri 3. Bibiliya iravuze ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati: va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Rusi igice cya mbere umurongo wa 16 aravuze ngo Rusi aramusubiza ati: winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa bahampambe, nihagira ikintandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. 3:18 Nawomi aramubwira ati: mukobwa wanjye, iyicarire ugeze aho uri bumenyere amaherezo yabyo, kuko uwo mugabo atari buruhuke atararangiza ibyo. 1:45 ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Luka igice cya mbere, Luka murongo wa 45 haravuze ngo kandi hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe N'Umwami Imana bizasohora. Amen. Nitwa Singirankabo Boniface, ndi umukristo wo muri ADEPR, nsengera i Nyarugenge. Ndi umugabo, ndi umuvugabutumwa bwiza, ndi inshuti y'itorero rya Karuvari kuva kera, kuko natangiranye nabo batari baza ahangaha. Ariko ntekereza ko hari haciye iminsi itari mikeya ntagera ahangaha kubw'impamvu z'akazi. Ariko ndashimira Kirisito ko uyu mugoroba wo kuwa gatanu aduteye iteka kugira ngo tuze kubana namwe, tuganire ijambo ry'Imana. Dushimiye ubuyobozi bw'itorero batekereje ko ndi umwe mu bagomba kuza kuganira ijambo ry'Imana. Imana ibahereze umugisha. Shimye mwene data Pascal twazanye, sengera muri paruwasi ya Remera, nawe Imana imuhe umugisha. Nishimye guhura n'umushumba Udaheranwa. Ntekereza ko ntabwo nzi, ariko ngenda muzi, namugize umwe mu barimu banjye unyigisha online. Ndishimye rero kuba duhuriye kuri terrain, ni umugisha ukomeye cyane. Yeah. Nshaka ko tuganira ku ijambo ryitwa umugisha, tukaza kuvuga ku mfunguzo enye zifungura umugisha. Iyo tuvuze umugisha, abantu babyumva vuba, no kubivuga bakabivuga vuba. Niyo twicaranye mu rusengero, hari ubwo usanga abavugabutumwa twagisereye abantu ngo: "Bwira mugenzi wawe ngo Imana iguhe umugisha," bakagira ngo ni ibintu bipfa kwakirwa gusa, cyangwa ubihaye agapfa kubifata kubera ko babivuze. Hari n'aho ujya, umuvugabutumwa akavuga ati: "Bwira mugenzi wawe ngo Imana iguhe amafaranga," kandi ayafite mu mufuka wo kugira ngo uyamuhereze, ngo Imana iguhe amafaranga. Wowe urayafite, wikirirwa uvuga ngo Imana iguhe, ahubwo koramo umuhereze. Uwo mugisha nibwo uwubona, nibwo uwuhabwa. Rero duheze mu bintu by'ibipindi by'abarokore, ugasanga twaje ahangaha: "Mana, duha umugisha." Hari imfunguzo ziwufungura, ntabwo upfa kuza gusa. Umugisha kugira ngo uwubone, ijambo ry'Imana yatubwiye ngo Imana ibwira Aburahamu, iramubwira ngo: "Va mu gihugu cya so." Kugira ngo uwubone hari aho uva. Utari wahava ntushobora kuwushyikira. Ese murankurikiye? Ntabwo bishobora gukunda. Uyu mujyi wa Kigali urimo udututi twinshi, udututi twinshi turi muri uyu mujyi wa Kigali. Utwo ntarageraho ni duke, ariko ndi kureba ibiri kubera ku dututi n'aka karimo, nkagira ubwoba. Turimo turabwira abantu imigisha batayikwiye, batazi uko ikorerwa, batazi n'uko yakirwa. Pokea, faya, nyeganyeza, hobera. Oya, mugabanye umuvuduko, siko bigenda. Bifite étape, bifite intambwe. Muri ibyo 48 yaravuze ngo: "Umukiza niwe wankuye mu ishyamba." Agera ku gitero kivuga ngo: "Imigisha yo mu gakiza k'Imana kubw'ubuntu narayihawe." Ntabwo imigisha igurwa, ni muri kuyigura. Ntabwo igurwa, Imana iyitanga ku buntu. N'ibi njya mbibona hano ku biseke, harabaza guhagararaho ngo umuntu wese ngo uza gutura ngo turamusabira umugisha. Oya, umugisha uza wawe uteguye, ntabwo uza ngo tuwuguhereze kubera ko utuye. Abo twabanye kuwa gatatu muri Foursquare, narababwiye ngo ibiryo byose bikomeye biryoshye bigabanyirizwa ibirungo. Kugira ngo ibiryo bibe bifite ubuzima, bigabanyirizwa ibirungo. None kubera inzara mwafashe ibirungo mubigira byinshi mu biryo. Muzi ko kera ntabwo bajyaga barya inyanya, zari iz'inyoni. Ariko kubera inzara, ntabwo kera wari gufata inyanya ngo uzishyire mu bihaza, ntiwari gushyira inyanya mu bijumba, ntiwari gushyira inyanya mu myumbati, ntiwari gushyira inyanya mu mpungure. Ariko kubera ibintu byabaye hatari, ni inyanya mu makaroni, ni inyanya mu muceri, ni inyanya mu nyama, no mu ijambo ry'Imana naho hajemo inyanya, ku buryo ubona ari ibintu by'ibisosi gusa. Mugabanye ibisosi, duhe ijambo ry'Imana imbaraga, niho iyi migisha tuzayigeraho. Kandi imigisha muyitandukanye niyo mubona. Ntabwo imigisha ari ugutunga V8. Hari uwambwiye ngo: "Ariko Boniface, imyaka umaze mu ivugabutumwa, ntiwari ukwiye kuba ukigenda n'amaguru aho." None twese tuzajya? Hari uwo mperutse kujya mu umuntu avuze ngo: "Mwese ngo nimurambure ibiganza ngo ibahaye contact." Ntabwo bishoboka, ntabwo mwese mwazibona, kuko hari abantu baguze imodoka bakeneye abantu bazikodesha. None mwese nimubona amazu, abubatse yo gukodesha azakodeshwa na bande? Ntabwo bishoboka. Shaka kubabwira ku ijambo ryitwa umugisha, mbabwire n'imfunguzo zifungura umugisha. Muranyumva? Muranyumva? Munyemerere, ntabwo ndi gusenya bene data, ariko dufite ivugabutumwa rifite problème, rifite ikibazo. Ngo kugira Imana ikwandika mu gitabo cy'ubugingo, gira ibyo. Oya, oya, ntabwo bikunda, ntabwo tuzabyemera. Dufite urugamba rwo kwigishwa n'abantu batize. Ntimushaka kwiga, mugomba kwemera kwiga, kuko umuntu wese iyo agiye kuvura atarize ubuganga atera abantu inshinge akabica akabamara. Bari kudutera ibinya, twabivamo tugahuhuka. Mugabanye. Ijambo riratubwiye ngo Imana ibwira Aburahamu. Ushumba, mwakoze kudutumira kandi hari haciye iminsi, mwakoze cyane. Imana ibwira Aburahamu, iramubwira ngo: "Va mu gihugu cya so ujye mu gihugu nzakwereka." Uyu mugabo abantu baramuvuga, ariko ngira ngo ntabwo bamuzi. Aburahamu ni umugabo wafashe icyemezo, afata umwana we w'ikinege yagiraga wenyine, ajya kumutamba, nta wundi asigaranye. Ariko we barakubwira 10% ukakirya, warangiza ngo uzagera mu ijuru ngo ubone Aburahamu. Ntawe uzabona. Wamubona gute urya 10%, urya amaturo, umara umufuka w'umuceri, wagera hano ngo dusengeye ngo abashonje, ntuzi iyo bari? Uri kubasengera hano kubera icyo wabasanze iyo bari, ukajya kubaha ibyo kurya. Imfunguzo zifungura umugisha wacu, harimo urufunguzo rwa mbere rwitwa kugira umwete. Kugira iki? Ndabinginga, niba mushaka guhura n'umugisha Imana yavuganye namwe, murahita mwakira urufunguzo rwa mbere rwitwa kugira umwete. Ntuzagera ku mugisha wawe udasize umwete mu byo ukora. Niba ucuruza, shyiramo imbaraga. Niba unatereta, abasore mwe mutereta, gatereta urandaga ukururuka, shyiramo imbaraga. Unatereta umukobwa imyaka 7 ngo ari kumwigaho, uri kumwigaho se? Uri mwarimu? Ngo uyu mukobwa ngo ndacyamwigaho, uriga ibiki wowe? Shyira imbaraga, shyiramo umwete. Iri jambo ryitwa umwete, nakunze umugabo witwa Zakayo, yamenye amakuru ya Yesu, aravuga ngo kugira ngo ngire umugisha wo kubona Yesu, ntitaye ku cyubahiro, ndurira igiti. Agira umwete, yurira igiti. Yari umukire, yari umukoresha w'ikoro, yurira igiti. Yesu ngo ageze munsi y'igiti amenya ko hari umuntu wagize ishyaka, wasize imbaraga, agira umwete. Aramubwira ngo: "Zakayo, shuka, manuka, nabibonye, uyu munsi umugisha urataha iwawe." Uburo dufite abantu batagira umwete mu byo bakora. Niba uririmba, gira umwete. Niba ubwiriza, gira umwete. Niba ucuruza, gira umwete. Abanyafurika turi abanebwe. Umuntu arajya gucuruza saa 4 yaryamye, tukabura aho tugurira isukari, ngo ukeneye umugisha. Uryama ukagera saa 4 wicisha abantu inzara, ntabwo bikunda, ntabwo bikunda. Mu rusengero abantu baraza baseta ibirenge, bakererewe, banahagera aho kugira ngo bashyire umwete mu byo bakora ni WhatsApp. N'ubu hari abazirimo aha ngaha. Umwete, ese murankurikiye? Uyu mwete wa Aburahamu, yaryamanye n'umugore we, aramubwira ngo: "Numvishe ijwi rirambwiye ngo kandi twihute dushyiremo imbaraga, Imana ivuganye natwe ko izaduha umugisha." Arahaguruka, ahagurukana n'umugore we, baragenda bajya mu gihugu Imana yavuze. Bageze mu gihugu Imana yavuze, bashyira imbaraga mu byo Imana yavuganye nabo. Bagaburiye abashyitsi batazi, ariko we atari mwene wanyu, utaravanye iriya iri. Mugabanye, mugabanye. Umugisha nturobanura. Bajya gusaba akazi, bakubwira ngo harya ngo ngura umuki, ngo wize he? Ibyo ni mubireke. Umugisha w'Imana nturobanura abagufi, abarebare, abize, abatize. Umugisha w'Imana uragera ku cyapa cya tagisi ukamenya abo watwara n'abo utatwara. Ntabwo bikunda. Bicaye, ngo Sara yari mu ihema, Aburahamu ngo ari ku marembo, abamarayika baratambuka. Umugabo ushaka umugisha ashyiramo umwete, arababwira ngo: "Ntimwanyemerera mukaza tukabakira?" Abwira umusongozi ngo: "Shaka ikimasa ukibage." Ariko we no kubagira umuntu inkoko ni ukubipostinga ngo nunaka yaransuye, twagiranye ibihe byiza, yari inkoko y'inyarwanda. Gabanya amagambo, ugabanye amagambo. Mugisha, Aburahamu arabagaburira, agira ngo ntibahaze, abaza umugore we ngo: "Shyiramo agatege." Washyiramo isosi imeze ite? Ngo ashyiramo amata. Bararya, bamaze kurya baravuga ati: "Ariko aba bantu bafite ishyaka kugira ngo bagere ku mugisha w'Imana avuganye nabo." Batwakiriye neza, barahanura, baravuga: "Mu gihe nk'iki, mu mwaka nk'uyu, tuzakunyuraho, umugore wawe Sara afite umwana." Ntabwo byatinze, mu minsi mike Sara yarasamye, ahita abyara Isaka. Isaka abyara Yakobo na Esawu. Yakobo abyara abana 12. Mu bana 12 ba Yakobo harimo umwana wa kane witwa Yuda, wateye umukazana w'inda witwa Tamari, amubyaraho Peresi na Zera. Bibiliya avuga ngo Peresi yabyaye Heseroni, Heseroni abyara Ramu, Ramu abyara Aminadabu, Aminadabu abyara Nahashoni, Nahashoni abyara Salomoni, Salomoni abyara Bowazi, Bowazi abyara Obedi, Obedi abyara Yesayi, Yesayi abyara Dawidi, Dawidi abyara Salomo, Salomo abyara Rehobowamu, Rehobowamu abyara Abiya, Abiya abyara Asa, Asa abyara Yehoshafati, Yehoshafati abyara Yoramu, Yoramu abyara Uziya, Uziya abyara Yotamu, Yotamu abyara Ahazi, Ahazi abyara Hezekiya, Hezekiya abyara Manase, Manase abyara Amoni, Amoni abyara Yosiya, Yosiya abyara Yekoniya, Yekoniya abyara Sharutiyeli, Sharutiyeli abyara Zerubabeli, Zerubabeli abyara Abihudi, Abihudi abyara Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azori, Azori abyara Sadoki, Sadoki abyara Elihudi, Elihudi abyara Eliyazari, Eliyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yosefu, Yosefu arambagiza Mariya, Mariya asama inda y'Umwuka Wera, Mariya abyara Yesu. Yara uwo Yesu inshuro ibihumbi n'ibihumbi, kandi si yo, barabizi, n'ejo bundi yaratwima yo inshuro ibihumbi n'ibihumbi, kandi siba barabizi, ejo bundi yaratura. Haleluya! Uyu Yesu aboneka nk'umugisha, aravuga ngo: "Ngendera umugisha wanyu." Aravuga ngo: "Abarushye n'abaremerewe, nimuze munsanga." None abarushye murajya mu bapfumu. Abanyakigali muraraguza mwebwe, kandi muraguza mu gisirimu, muri bitangaza, muraguza mwaparitse amamodoka. Mugisha wa nyawo abantu banze kuwakira. Urufunguzo rwa mbere rufungura umugisha ni ukugira iki? Umwete. Umwete mugira muri baby shower, ni baby shower, ni baby iki? Baby iki? Hari baby na bride, si bibiri? Ariko mufite umuvuduko muri baby. Mbega umuvuduko we! Mbega umuvuduko muri anniversaire! Mbega umuvuduko we kuri WhatsApp! Mbega umuvuduko we kuri link! Mbega umuvuduko we! Mbega umuvuduko muri salon! Mbega umuvuduko ku ngohi tuzogosha! Mbega umuvuduko kuri maquillage! Mbega umuvuduko wo guconga inzara! Mbega umuvuduko wo kuzomeka! Izi mbaraga mukoresha mw'ibi bintu muzisize mu gusoma Bibiliya, mukazishyira mu gukunda ijambo ry'Imana, u Rwanda rwaba turi paradizo. Ariko mufite ishyaka ritari ryo. Shaka gukoresha iminota neza, tukaza gusenga. Ijambo ry'Imana ritubwiye umukobwa witwa Rusi. Ndamukunda, niga théologie, mu masomo natsindaga cyane natsindaga igitabo cya Rusi. Kigira ibice bine, nagisomye inshuro ntazi, ndagikunda. Iki gitabo cya Rusi kibamo abantu umunani. Kibamo umugabo witwa Elimeleki, bivuga ngo Imana ni umwami. Kikaba umugore witwa Nawomi, bivuga ngo ni nyiragikundiro. Hakaba umuhungu witwa Maharoni, bivuga ngo ni umurwayi. Hakabamo Kiriyoni, bivuga ngo ni umunyantege nke. Hakaba umukobwa witwa Rusi, bivuga ngo ni inshuti. Hakaba umukobwa witwa Orupa, bivuga ngo ni uwahindukiye. Hakaba umugabo witwa Bowazi, bivuga ngo ni umucunguzi wacu wa bugufi. Hakaba umuhungu witwa Obedi, bivuga ngo ni umurimo. Aba bantu bose ntabwo nabona umwanya wo kubavuga, ariko reka mvuge gatoya ku mukobwa witwa Rusi wagize umwete, ava mu gihugu cy'iwabo, arahaguruka ajya mu gihugu atazi. Uyu Elimeleki yari atuye i Betelehemu. Betelehemu bivuga ngo ni mu nzu y'imitsima. Ngo hateye inzara, inzara iriye umugabo n'umugore n'abahungu, ngo bayihungire i Mowabu. Nasomye commentaire ndatangara. Inzara y'i Mowabu ngo iraryana ariko ntiyica. Inzara yo mu gakiza iraryana, yaba yica muba mwarashize. Yaraturiye, ntimubizi? Yaraturiye, inzara yaraturiye. Hari abantu hano bakeya nzi, hari abantu bakeya nzi hano, hari abantu bakeya nzi hano. Nabaye Kamembe mu mujyi, mwambutse benshi mbareba. Muzabaze ba Muyoboke, ba Bisharara, ba Ndamayizi, bariya bose twarasenganye hari i Kamembe. Ndabazi abantu benshi. Twari abanyenzara, ariko iri kugenda ishira, tukagenda tuva ku Mana. Ibi muvuga ngo murasirimba, muzabaze ba Ndamayizi. Twarasirimbaga, twaracomekaga synthétiseur, transfo igashyuha, bakajya gushyira mu byatsi hanze ngo ikonje, bakagarura. Uri kuvuga n'ibiki none? Ngo kubyina ngo ni iby'abana, mwabaye abasirimu, mubyinisha inda, mugira mutya, mugabanye ibiciro. Inzara irabarya, ngo bayihungire i Mowabu. Bageze i Mowabu basanga ibyo kurya birahari. Nararivuze iri jambo kuwa gatatu aho narindi. Abantu bageze i Mowabu barapfa, basanze ibyo kurya by'i Mowabu bapfirayo. Turababona mu makoti ariko barapfuye, baraparika imodoka ariko nta Mwuka Wera, bafite amafaranga, konte ziruzuye ariko ntiberekwa, ntibuzuzwa, bararara mu tubari, bararara babyina. Mowabu yisha abantu, kandi nibo bashaka kubwiriza, nibo bashaka guhanura, nibo bashaka kuyobora. Baratohagiye, barimo wabo, ariko umuntu uri mu nzara y'i Betelehemu ntawaguha mikoro ngo uvuge, babona ntacyo kuvuga gihari. Ariko abantu bari i Betelehemu, mukomere, muhagume. Bowazi arahari, Bowazi arahari, Bowazi arahari. Bibiri iravuga ngo Rusi, uyu mukecuru n'umugabo n'abahungu bageze i Mowabu, ngo bararya, bamaze guhaga Elimeleki arapfa. Nawomi ngo aravuga ngo: "Ariko Mana, niba icyo unkoreye, uhunga inzara ugasanga urupfu." Abahungu bababazwa n'uko nyina abuze umugabo, baravuga ngo: "Reka dushake abagore." Umwe ashaka Rusi, undi ashaka Orupa. Bari muri uwo munezero, ba bahungu bombi nabo Imana birabatwaye, barapfa. Umukecuru asigarana n'abakazana. Bicaye igihe kimwe, abona umunezero w'i Mowabu ntaho uhuriye n'uw'i Betelehemu. I Mowabu hari umunezero w'ivide, hari umunezero w'ibitutsi. Mowabu abantu bameze bahaza ariko bavuga nabi. Ariko i Betelehemu umuntu aba adafite konte, ugasanga haleluya zamurenze. I Betelehemu urya dukeya ukumva uguwe neza. Ibintu by'i Betelehemu bimeze neza cyane. Umukecuru ngo arasenga, abwira Imana ngo: "Nta buryo wangirira neza ukankiza ibi bintu bimeze bitya bitarimo ibyishimo, ukansubiza i Betelehemu?" Imana aramubwira ngo: "Taha, Bowazi yarahinze, ibyo kurya byarabonetse." Yicaza Rusi na Orupa, arababwira ngo: "Imana y'i Betelehemu yambwiye ko ikibazo cyakemutse, subiye iwacu." Ba bakobwa baramubwira ngo: "Imico twakubonyeho ntitwigire tuyibonana abagore b'i Mowabu, wareka tukajyana?" Ati: "Nimuze tugende." Impamvu ubona abantu bataza mu nzu y'Imana, tuberera imbuto zitari zo. Ariko iyo weze imbuto nyazo, umuntu wumva gukurikira muri Karuvari kureba icyo wabonye, iyo gituma uhorayo. Ngo bazana n'umukecuru. Bibiliya yambwiye ngo bari mu nzira bazamuka, mu gice cya mbere, ngo bageze mu mpinga y'umusozi, umukecuru abwira Rusi na mukamugabo we, aravuga ngo: "Muririrwa munkurikira, mwakisubira iwanyu mukishakira abagabo. Nubwo Imana yangirira neza ngasama inda, nabyara umuhungu mukazamutegereza." Uwitwa Orupa, bivuze ngo ni uwahindukiye, abwira umukecuru atari uyu mukecuru ni umunyakuri, uwakiruka yakiruka inyuma y'umukecuru. Ati: "Nsoma nisubirireyo." Aramusoma asubirayo. Rusi iramubwira amagambo ari ku murongo wa 16, aramubwira ngo: "Ngeweho winyinginga kugusiga ngo ne kugukurikira, narakumenye, mfite umwete wo kugukurikira aho uzajya. Naramaramaje, mfite umwete, niho nzajya. Imana yawe niyo izaba Imana yanjye." Abasore batazi gutereta bajya bifashisha iyi mirongo bari kwandikira abakobwa: "Urukundo rwarandenze, aho uzagwa." Mugabanye amagambo, mugabanye amagambo. Heko mubivuga mugakora divorce bukeye, ngo Imana yo. Rusi ngo ajyana na Nawomi. Bageze i Betelehemu, mu gice cya kabiri haravuga ngo Rusi asobanukirwa ko hari umurima w'umugabo witwa Bowazi. Abwira nyirabukwe ngo: "Hari umurima bambwiye, kandi nyirawo." Ngo iyo abasaruzi bari gusarura, ngo bajya basigamo inyuma, ngo abahumba bakaza gutoragura ibyo kurya. Wareka nkajya mu murima guhumba nkurikiye uwo nibugireho umugisha. Umukobwa agira umwete, ajya guhumba. Ngo ntiwacuruza itomati, ngo kwirirwa utonora inzara, ngo ngenge Imana ntuzabe umugabo w'umudogiteri. Dogiteri wowe uregeye mwigize abasirimu. Ngo ntiwahumba, ngo ngiye, ngo sinatwara moto, ahubwo no kwirirwa usaba mitiyu. Shyiramo umwete. Rusi ngo arahumba, ahumba mu murima wa Bowazi. Nimwumva amagambo yanejeje, nsoma igice cya kabiri. Ngo Bowazi umunsi umwe ngo aje kureba uko abakozi bari gukora, abona hari umukobwa ufite ishyaka, wamariyemo, ufite umwete. Abaza abagaragu: "Turiya mukobwa uhumba vuba vuba ni uwahe?" Baramubwira ngo: "Uriya mukobwa yitwa Rusi, yasize se na nyina, yasize imana z'iwabo, buri munsi ajya aza guhumba, agira ishyaka." Niba hari abakobwa twabonye, kandi iyo ahumba nta kubagana. Dufite abantu bahumba basomana, bakaririmba, bacunga, agira atya, ati: "Uriya we rwose ku miba ntajya akoraho, ni umukirisitu." Mu gitondo ngo Bowazi yaragarutse. Muzasome 2:11. Ngo Bowazi aje, yaramuhamagaye, aramubwira ngo: "Ejo nageze hano, abahungu banjye bampaye amakuru yawe, bambwiriye ibyo wagiriye nyokobukwe byose uhereye aho umugabo wawe yapfiriye." Aramubwira ngo: "Ndi nyir'umurima, ndategetse, uhereye none ntuzongera guhumba. Ndabwira abahungu banjye bajye babisiga ubiyore, kandi uzajya unywera ku bibindi abahungu banjye banyweraho." Rusi wajyaga azana mu gikondororo yahumbye, uwo munsi ngo arayora, ataha yikoreye imiba. Nyirabukwe amurebye aramubwira ngo: "Wakoze mu kwandi uyu munsi, Ru?" Aramubwira ati: "Mukecuru, buretse, ibintu byo kwirirwa dutoragura birarangiye, tugiye kujya tuyora. Gahunda ni ukuyora." Nk'uyu mujyi wa Kigali wayora, wagize umwete wayora. Ngo bariye ibyo bayoye, mu minsi mike isura ziba zibaye neza, baba barakeye. Umuntu urya ibihumbano n'urya ibiyorano ntago basa, kuko uyora agira stock, ariko uhumba nta stock. Ni ibishyimbo by'100 ku mbabura, bagashyiramo utumininwa, ubuzima bugakomeza. Ariko uyora ateka isafuriya y'ibishyimbo, agashyira muri firigo, akajya agabanyaho bike bikeya, kuko arayora. Birumvikanye? Birumvikanye. Rusi abwira nyirabukwe, aramubwira ngo: "Wa mugabo yavuze ngo tugiye kujya turya neza twayoye." Aramubwira ngo: "Sinakubwiye wa mwana we? Mukamugabo wawe ntiyasubiyeyo agira ngo araduhima? Icara turye rero. Narakubwiye mwana, icara turye, kandi bizakurikira uzabimbaze." Uzi ko Bowazi yateguye ibirori mu minsi mike ngo byo kugosorera sayiri ku mbuga, atumira abantu. Atumiye abantu, Rusi nawe aza muri bya birori. Hari amagambo nasomye arantangaza. Ngo agiye muri bya birori, Nawomi yamubwiye ibintu bitatu. Yaramubwiye ngo: "Icya mbere, nujya mu birori bya Bowazi, abagiye mu birori batavuye guhumba, ugende wihezuye." Kwihezura ngo kwari ugukaraba no kwisiga utuvuta no kwambara imyenda y'ikirori. Ubu dufite abantu bambara imyenda y'indaya bakaza mu rusengero. Ko mundeba, mugomba kumenya imyenda muzana mu birori bya Bowazi. Ntabwo umuntu aza hano usanga umuntu yakaraze ibisatsi. Ariko mureke mbabaze, mushobora kuba mutazi Imana mukorera iyo ariyo. Hana yaravuze ngo irica igakiza, ishyira ikuzimu. Uri kubona abantu bigira uko bishakiye ku gatuti, batazi doctrine ya discipline y'aha ngaha. Imana izereka abantu kabisa. Gute gute gute? Ndetse kujya ahantu mbona umukobwa ari kuririmba yambaye isheni ku kuguru, sheneti ku kaguru, bayambara ku kaguru, bashumba bakabibona kandi bakabyihorera. Bashumba, mugire ibintu murangiza mu nzu y'Imana. Igihe ni iki ngiki kugira ngo abantu bahure n'imigisha, ni uko akajagari kagabanuka mu nzu y'Imana. Muranyumva mwa basore mwe? Ntabwo nzi, ntabwo nzi. Ubona narahindutse uko niyogosheshaga kera nk'ibicyango gusa, ko nyiyogoshesha ndi mubi, si ukuntu nari meze. Muri abantu bakiyandikaho ku maboko, aho se ni ibiki muri kwiya? Ni imirongo yo muri Bibiliya? Nibura se nimwandikeho imirongo yo muri Bibiliya basi. Yamubwiye ibintu byinshi, ntabwo ndaza kubona umwanya wo kubivuga. Reka nsoreze aha ngaha, iminota yagiye, twumve pasiteri ko nshaka kuza kumwumva. Narivuze urufunguzo rwitwa kugira umwete. Urufunguzo rwa kabiri ni urufunguzo rwitwa kwimenya, kwimenya, kwimenya. Iyo utari wimenya, iyo utari wisobanukirwa, kugira ngo uzahure n'umugisha wawe birakugora. Ubu dufite abantu benshi batiyizi. Iyo utiyizi, urira aho ubonye. Hari abantu bava hano bakajya kurya i Nyamirambo ngo habe ibiryo bya make. Yego, kubera kutimenya, ugatega ngo ugiye kurya i Nyamirambo, ngo capati ngo z'i Nyamirambo, ngo kwa Mutwe. My God, ugatega. Ariko mwakisobanukiwe. Iyo utari wimenya, wambara ibyo ubonye. Kwimenya ni urufunguzo rufungura imigisha yawe. Murabaza abagabo 12 Aroni na Mose batumye gutata igihugu. Murabibutse? Murabibutse? Abagabo bimenye ni bangahe? Muri 12 himenye bangahe? Ntabwo muzi ko abandi bavuze ngo twirebaga tukabona tumeze ngo nk'inzige, ngo imbere y'Abanaki? Uko wibona, agaciro wiha, niko kazaguhuza n'umugisha wawe. Igihe cyose wumva ko woroheje, utari wumva ko ukomeye, ukumva ucyoroheje. Kwimenya ni urufunguzo rufungura umugisha wawe. Uno mukobwa nkawe mwiza ugateretwa na mayibobo, musore utazi kwambara, kirwa gutesha umutwe ijoro rigacya. Mwimenye, mwisobanukirwe. Ntuzahura n'umugisha wawe utari wisobanukirwa. Nabuze umwanya ngo ninjire wenda ngire imirongo yo muri Bibiliya mvuga, nta mwanya mfite. Ariko umugabo witwa Eliya wita Ishubi, kagabo kareshya gatya, kuko yari yiyizi, ngo yagize ishyaka abonye ibintu biri gukorwa, umwami Ahabu ameze nabi, ngo arazamuka ajya kwa Ahabu, aramubwira ati: "Nkurikije uburyo ndi kwiyumva, si Imana ibimbwiye, ariko kubera ko niyizi, imyaka 3 n'amezi 6, imvura n'ikime ndabitwaye, uzongera kubibona wamvugishije." Yari yisobanukiwe, yari yiyizi. Ariko iyo utari wisobanukirwa, ugendera munsi y'ibirenge by'abimenye, by'abisobanukiwe. Urwo ni urufunguzo rwa kabiri. Urufunguzo rwa gatatu rufungura imigisha yacu ni urufunguzo rwitwa uko Imana ikubona. Imana ikubona ite? Ibona ukwiye umugisha. Uko Imana ikubona ni kimwe mu bintu bishobora gutuma umugisha wawe ugerwaho. Ese murankurikiye? Yigeze ngo irebe umuhungu witwa Dawidi, Imana iravuga ngo: "Mbonye umuntu ufite umutima umeze nk'uko nshaka." Iyo Imana rero ikubona nk'umunyamumaro, umugisha wayo irawuguhereza. Ntimuzi Yosefu amaze gusobanura inzozi imbere ya Farawo, yavuze inka zirindwi zinanutse, avuga inka zirindwi zibyibushye, avuga amahundo y'imishishe n'iminambe. 41, 37, Itangiriro. Farawo aravuga ngo: "Tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu uri mu mwuka w'Imana?" Hakenewe abantu Imana ireba. Tumye nibuka Daniyeli na bagenzi be, akarimbo mwajyaga muririmba, sinzi impamvu mutakikaririmba. Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ikintu icyo ari cyo cyose kibwami, bituma Imana yo mu ijuru imwizera, imuha igikundiro ku mwami Nebukadineza, bituma Imana yo mu ijuru imwizera, imuha igikundiro ku mwami. Izi ndirimbo twajyaga tuziririmba, ariko kubera ko abantu bazi ko biyanduje, ntabwo bayiririmba. Ngo Daniyeli ngo bamutaye mu rwobo, ngo intare ntizamurya. Bagutayemo zakurya n'imyenda byose zikakurya, kubera ko wari ibyo Daniyeli atariye, wanyweye ibyo Daniyeli atanyweye, wavuze ibyo Daniyeli atavuze, kugira ngo ube nka Daniyeli. Daniyeli musore w'Imana, Imana yarebaga. Ariko muzi ageze imbere y'umwami, mushumba, ninde mwami wabonye akaganza kandika ku rusika? Belushaza. Amaze kuzana ibikoresho bakuye mu rusengero Yerusalemu, ngo bari kubinywesha n'inshoreke vino, ngo Imana yararakaye, iravuga ngo: "Iki nkihanganira." Ngo akaganza karaza karandika ngo: "Mene, mene." Umwami aravuga ati: "Karabaye, mureke kunywa, nimusome ijambo ryitwa mene." Ukubiseho ijisho wese, umupfumu yareba ati: "Mene." Mubaze abize, biriya bisomwa n'abize. Bakubita ku wize ati: "Ndabona ari nk'Ikirusiya, mushaka abize Harvard." Mene, habura n'umwe. Ati: "Ndabica." Umwe atera urutoki atubaye iki? Ati: "Ku ngoma ya so hari umwana w'umuhungu." Ibintu by'amayobera nka biriya. Uzi ko bagiye guhamagara Daniyeli 5:14, ngo ahageze umwami aramubwira ngo: "Numvise bakuvuga ku mwuka w'Imana, hari amakuru yawe bampaye, iriya nyandiko wayisoma?" Daniyeli aravuga ati: "Turiya ni toto, ni utuntu dusomwa n'abantu b'abanyamwuka batiyanduje." Ariko wowe na Bibiliya ntuzi aho umurongo uri, ni ukubanza gutelefona pasiteri atajya wa murongo uba hehe. Ya. Urufunguzo rwa nyuma rwa kane rufungura umugisha kugira ngo dusenge ni urufunguzo rwitwa umwanzuro wifatira, umwanzuro wifatira wowe ubwawe. Mu bintu bifungura mu mfunguzo zifungura umugisha harimo icyemezo wowe ubwawe wifatira. Umwanzuro ufata niwo Imana ishingiraho iguhereza umugisha. Nafashe icyemezo cyo gushaka umugore ntagira konte. Njya mbibwira abantu bakagira ngo none ni urwenya. Nafashe icyemezo cyo gushaka umugore ntagira konte, ariko maze gufata uwo mwanzuro Imana yaranshyigikiye. Mfite umugore mwiza mwiza, mfite abana beza. Iyo wafashe icyemezo, Imana ikabona wafashe icyemezo. Uzi ko mutereta abantu bamubajije batari ku muntu ugutereta uramuzi? Ati: "Ni umukozi w'Imana." Ati: "Wazamubajije icyo agira utazagera ugakorwa n'isoni." Turi muri resitora Nyabugogo, muri resitora yitwa Umucyo, muri etaje. Maze kumugurira agafiriti, arambwira ati: "Ariko chéri, mu buzima busanzwe ugira iki?" Nta n'igare nagiraga, na diporome nari ntarayibona, iwacu cyangwa nta sambu nasizeyo. Numva icyuya kimanutse mu bitugu. Ese koko ngira iki? Ndagishaka ndakibura. Niba narahishuriwe, ndamubwira nti: "Ntakubeshye chéri, mu by'ukuri mu buzima busanzwe ngira Bibiliya." Niyo nagiraga, niyo nabanye nayo i Gisenyi, niyo nabanye nayo i Butare, niyo nabanye nayo i Cyangugu. Ndababwira nti: "Ngira Bibiliya." Mbona nyine abaye nk'utabyumvishe. Bagiye gutangira inama y'ubukwe, baramubwira ngo: "Se cya kibazo wakibajije umugabo wawe?" Ati: "Naramubajije." Ati: "None se yakubwiye ko agira iki?" Ati: "Yambwije ukuri, ni umukozi w'Imana." Ati: "Mu by'ukuri yambwiye ko agira Bibiliya." Umwe mu bo baririmbana aramubwira ati: "Ariko Jani we, uragowe! Ubu se muzajya murya Ibyakozwe n'Intumwa, muzajya murya Matayo yo? Ariko ubu ntiturya Matayo, muzansure. Turya ifiriti, turya umuceri, turya inyama, turya salade." Iyo ufashe umwanzuro, Imana ikugeza ku mugisha w'ibyo yavuganye nawe. None uri mu buzima wumva bagufatira imyanzuro, kuki? Shaka uburyo wifatira ibyemezo. Ntabwo imyaka ufite wari ukwiye kuba ukirya iwanyu. Umusore w'imyaka 30 arya iwabo. Washatse urwo ukagenda, uri mu biki? Urirwa urwanira amasahani na barumuna bawe. Fata icyemezo, fata umwanzuro. Umwanzuro wifatiye ni rimwe mu rufunguzo rutuma Imana itugeza ku migisha y'ibyo yavuganye natwe. Yesu abagirire neza, Yesu abahereze umugisha. Ndagira ngo munyemerere muhaguruke dusenge, tubwire Imana ngo dukeneye imfunguzo, dukeneye imfunguzo, dukeneye kugera ku migisha, imigisha wadusezeranije. Uduhereze kugira umwete mu byo dukora n'ibyo twifuza kugeraho. Twagize umugisha wo kubana n'ababyeyi, wo kubana n'abashumba. Twinginga umushumba wacu Christophe yegere hano hino n'ubundi adufashe mu uyu mwanya wo gusenga. Mwongere munyemerere mukomere Imana amashyi menshi cyane. Yesu abahereze umugisha, amen. Buri wese nasenge mu izina rya Yesu Kirisiti Umwami. Uhimbarizwa imbaraga n'ububasha wisangije. Mu izina rya Yesu, uhereze umugisha umugaragu wawe kubw'ijambo atugejejeho. Wuzuze ibigega bye byo mu mwuka kugira ngo abone icyo azongera guhereza ubwoko bwawe. Gahunda zose ziri aha, imbaraga z'Imana zizibemo, abakozi bawe buzura umwuka w'imbaraga n'ubwenge, kandi icyo washatse ko twakira kuri uyu musozi uyu munsi ukiduhe, tucakire mu izina rya Yesu, amen. Ndagira ngo dukomere Imana amashyi ku ijambo ryayo tugaburiye. Nanone twongere dukome amashyi dushimire umukozi w'Imana ku ijambo ryiza tugaburiye.